Hello guys, mumeze neza. Uyu munsi rero nje gusubiza abantu bari barimo baranyandikira muri komenti bambaza ese ni gute ushobora kuba wareba serial number za telefone yawe mu gihe bayibye. Hari abantu mujya kugura telefone mwaka amafagitire bitewe yuko abantu mugurira ari bene wanyu cyangwa se ari inshuti zanyu cyangwa se ari abantu mwizera. Uyu munsi rero kwizera umuntu uramwizera ejo byakugiraho ingaruka ukabura uburyo wabigenza. Si byiza kugura igikoresho cya elegitoronike ngo ugende utajyanye icyangombwa cyawe cyangwa se ikiyiranga. Nimba ugiye kugura mashini laptop cyangwa se imashini iyo ari yo yose, akafagitire bandikaho na serial number zayo. Nimba ugiye kugura telefone, akafagitire bashyiraho na serial number zayo. Ntuzakore ikosa ryo kugura igikoresho cya elegitoronike bataguhaye fagitire. Uyu munsi rero ngiye kubereka uburyo ki ushobora kuba wareba serial number za telefone yawe mu gihe bayibye. Icyo usabwa ni ugukora subscribe kuri Dr. Singa TV kugira ngo tujye duhora tugendana mu biganiro nkora. Nta kindi usabwa rwose, ni ukureba video yose udatarukije kugira ngo urebe akantu ku kandi. Kandi nkwibutsa kureba uburyo ushobora kuba wagarura serial number za telefone yawe cyangwa se kuba wareba serial number za telefone yawe ukaba wajya gutanga ikirego telefone yawe ukaba wayibona. Byaroroshye muri iki gihugu cy'u Rwanda, nta muntu ukiba. Murabona ko iterambere uko bwije n'uko bukeye ibintu byose biri kugenda bijya mu buryo. Biri kugenda bijya mu buryo. Ntuzakore ikosa ry'uko ngo wabuze telefone ngo ibiki ngo ugiye kugura telefone nshyashya, ugiye kongera ugure telefone kandi aho usanga ufite telefone. Yego si byiza kuba wenda wakitakariza icyizere ngo ugende ube wagura indi telefone. Ushobora kugura indi telefone ariyo kwifashisha ariko utayiguze ngo ni uko wahebye ya telefone yawe. Ufite uburenganzira bwo kujya gutanga ikirego muri RIB, telefone yawe bakayikurikirana. Kandi nkwibutsa yuko ugomba gukana subscribe kuri Dr. Singa TV, ugakora like, share and comment. Twagiye kandi tugendane ntutarutse. Twagiye. Icyo usabwa ni ukureba video yose udatarukije kugira ngo making sure urebe neza nimba koko ibintu byo kugarura serial number zawe mu gihe waguze phone ntibaguhe fagitire, uburyo ushobora kuba wabona fagitire yawe ya email mu gihe bakwibye telefone. Ibi bintu bizajya bikomeza kugufasha mu gihe bakwibye telefone cyangwa se na mugenzi wawe bamwibye telefone. Mwibutsa gukanda subscribe kuri Dr. Singa TV, ukora like, share and comment. Kandi byaba byiza ukajya ntabwo ari twe tugira ibibazo gusa, hari n'abandi bantu baba bafite ibibazo ariko batazi aho bibera, batazi aho bikemukira. Ukaba wabasharinga link cyangwa se ukaba wabasharinga video bakaba basura channel yacu kuko hari byinshi bashobora kuba bakigiraho. Tugiye kureba uburyo ki ushobora kuba wagarura serial number za telefone yawe mu gihe bayibye, ukaba wemerewe kujya gutanga ikirego kuri RIB nta kabuza, udategwa kandi ukagenda wishimye. Kuba ngo uzaza hano muri application ya setting, numara kuhakanda uzaza ahantu handitse password and account. Numara gukanda uzaza ukande kuri email yawe nk'ibisanzwe nk'uko wari usanzwe uyifite. Genda kanda kuri iyi ngiyi. Numara kuyikandaho uzaza scrolling hano ku ruhande, uzano handitse ngo secret. Numara kuhakandaho uza scrolling uzamura nurangiza uze hano kuri find a lost device kandeho. Numara gukandaho urabona uzasa nk'uzamura gatoya, uzabona ko ngiye urabona iyi email yanjye iri muri Google Pixel 5. Urabona bahise banyereka telefone nashyizemo email yanjye, aho
urabona banyeretse Galaxy S6, banyeretse Tecno, banyeretse Tecno Pop, banyereka Galaxy S10 Plus. Urabona ngewe icyo gihe nzahita nza kuri Pixel yanjye mu gihe nyine wenda nayibuze cyangwa se mu gihe ndi kwishakisha, nzaza mpite nyikandaho. Nimara kuyikandaho nzaza mpite nkanda continue. Hano hasi urabona ahantu kanditse ngo continue as DK, nkandeho. Nindangiza icyo gihe nzashyiramo password yanjye ya email. Nzahita nshyiramo password ya email. Kandi sign. Urabona ko hano ni hahandi bahise banyereka telefone nashyizemo email yanjye. Izi zose ni telefone nashyizemo email yanjye, ariko icyo gihe izi phone mba narazigurishije cyangwa se zimwe narazitaye. Ariko icyo tugiye kureba ni uburyo wagarura serial number zawe cyangwa se uburyo wabona serial number zawe. Kandi n'ikindi cyongeyeho, ufite kuba waforomata phone imwe muri izi ngizi ukoresheje telefone yawe. Reka turebe ino S6 yo hasi. Dore kugera ahangaha ni ugukandaho gusa, uhitamo phone ukandamo hano gusa ugahita wisanga hano. Icyo gihe iyo hakanze uhita uza ukabona information zayo zose. Uzaza ukandi kwa aka kantu ruguru y'aka kaboro kari kwirodinga, kari kwizengurutsa, kandi kameze nk'agasetting ugakandeho. Yes, urabona ko ni Galaxy S6. Urabona email, serial number dore ngizo, n'igihe phone nayirekuriye. Kandi nkwibutsa no kureba hano hasi hahera, hano handitse ngo factory reset Galaxy S6. Ahangaho hakanze iyo phone, icyo gihe uhita uyiforomata. Yes, icyo gihe uhita uyiforomata. Mwibutsa gukanda subscribe kuri Dr. Senga TV, kandi utanga igitekerezo nimba ino video yagufashije. Ciao ciao.